Blog Talk Radio. Radio Ishakwe ijwi ry'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement. Inshuti zacu banyarwandakazi banyarwanda bayoboke y'ishyaka ryacu, namwe mwese mwumva iki kiganiro turabasuhuje. Uyu munsi ni kuwa kabiri itariki 7 y'ukwezi kwa Mata mwaka wa 2020, mukaba muriho mwumva nyine Radio Ishakwe nk'uko nari maze kubivuga mu kiganiro mugiye kugezwaho na Sixbert Musangufura, umunyamabanga mukuru w'ishyaka. Muri iki kiganiro kandi turi kumwe na mugenzi wacu Blaise Nicyo Ribera, akaba ari umwe mu bagize komite nshingwabikorwa cyangwa komite nyobozi y'ishyaka. Ndagira ngo numve, ngiye kumufungurira mikoro, numve niba twumvikana neza, asuhuze abatwumva, hanyuma dukomeze ikiganiro. Blaise, uranyumva neza? Ndakumva neza, sinzi niba unyumva. Ndakumva neza cyane rwose. Uraho urakomeye? Ubwo ni byiza, ndakomeye. Turaho komera cyane. Muri iki gihe gikomeye cyane abantu baribaza, abantu bose nyine bariho bahangayikishijwe n'iki cyorezo cya virusi ya corona, ku buryo nta kiganiro twakora tutabanje kubaza no kureba uko byifashe uyu munsi ku isi yose. Ariko nagira ngo utubwire aho ngaho mu Faransa bimeze bite? Umuntu yavuga ko bitameze neza kubera ko ibyemezo byafashwe byo kwirinda batarabigabanura. Ubwo ni ukuvuga ko icyorezo kikiri ku muvuduko cyatangiranye cyangwa kikaba cyaranawurenze, kubera ko tutarumva ko hari gufatwa abandura baragabanyijwe, cyangwa abitaba Imana bazize icyo cyorezo. Usanga ko ahubwo buri gihe imibare igenda ijya hejuru. Ubwo rero umuntu yavuga ko bidahagaze neza cyane, ariko wenda umuntu yizera yuko mu minsi iri imbere, nk'uko tugenda twubahiriza amabwirizwa yatanzwe n'abayobozi b'iki gihugu, bizatuma wenda icyorezo kigabanya ubukana. Urakoze cyane. Nagira ngo wenda mu ncamake mbanze mvuge, ntangire mbese iri buriro rya kino kiganiro tugiye gukorana, hanyuma noneho ndaza kuvuga incamake mbese y'ukuntu icyorezo cya corona cyifashe ku isi, noneho dukomereze nyine ku kiganiro twateguriye abatwumva. Iki kiganiro twagihaye inyito ihohoterwa ry'abatuye mu karere ka Banyahe, niko hitwa, ni hari Nyarutarama muri Gasabo. Yaba ari impanuka cyangwa se byaba rihishe umugambi wa leta. Koko ihohoterwa ry'abatuye muri ako gace, muri ya segiteri, muri kariya karere muri kariya gace ka Nyarutarama mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, bamaze imyaka batotezwa, babuze gitabara, bakomeje kuririra mu matamatama, baratinye no gutaka ku mugaragaro.
ariko ababatoteza banze kunamura icumu. Bamwe bameneshejwe mu byabo mu manyanga menshi, none bagezaho abashinzwe umutekano bafata abagore ku ngufu imbere y'abagabo n'abana babo, ndetse bakanabakubita bakanasahura ibintu. Minisiteri y'Ingabo ejo bundi yatangaje ko ngo yatunguwe, ariko yemeza ko yarangije gufata bamwe mu basirikare bakoze urwo rugomo. Uruhare rwa leta muri ibi bikorwa ni uruhe? Ni byiza ko tuganira nyine muri iki kiganiro kuko tukareba niba ibiba hariya itotezwa bari abaturage bariho bakorerwa, niba koko ririya totezwa ari impanuka cyangwa se ndavuga niba ari itotezwa rikorwa n'abantu baba batubahirije amabwiriza cyangwa niba ari gahunda yateguwe na leta. Turaza kubiganiraho muri iki kiganiro. Muri iki kiganiro rero turi kumwe na Blaise Nicyo-Ribera, maze kubasuhuza, kandi ni umwe mu bagize komite nyobozi y'ishyaka, kandi muri kumwe nanjye Mushyirukura, umuyobozi mukuru w'ishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement. Ubwo rero tugiye gukomeza ikiganiro cyacu. Navugaga yuko tugiye kubanza kubaha incamake y'ukuntu icyorezo cya corona cyifashe ku isi hirya no hino. Ndiho ndabifungura kugira ngo mbirebe neza. Amakuru ni uko ku isi yose abamaze gufatwa n'icyo cyago ni 1,390,000, hakaba harapfuye 79,000. Muri ibyo 79,000 ubwo turaza kureba ndetse nk'ibihugu biri ku isonga y'ibindi. Ibihugu biri ku isonga y'ibindi ubwo ni Amerika, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, hari igihugu cya Espagne, hari igihugu cya Italy, hakaba n'Ubufaransa, hakaba Ubwongereza, hagakurikiraho Iran, noneho Ubushinwa. Igitangaje ni uko icyorezo nyine aho cyatangiye mu Bushinwa, ubu ngubu ku byerekeranye n'abantu bamaze guhitanwa nacyo bari ku mwanya, ndabona bari ku mwanya nk'uwa 10, bari ku mwanya nk'uwa 10. Abari ku mwanya wo hejuru mu bapfushije abantu benshi cyane n'Ubutaliyani bufite abantu 17,000. Hagakurikiraho nyine igihugu cya Espagne gifite 13,000 hafi 14. Hagakurikiraho Leta Zunze Ubumwe za Amerika 12,000. Nyuma yaho hakaza nyine hari navugaga igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika gifite 12,000. Hagakurikiraho igihugu cy'Ubufaransa gifite 10,000. Ku mibare y'abantu banduye virusi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari 185,000. Ejo bundi twavugaga 140,000. Ku wa kabiri w'igishize twavugaga 140,000. Ni ukuvuga mbese ko bigiye kwikuba hafi gatatu mu gihe cy'icyumweru kimwe. Kuvuga rero ko buryo iki kibazo koko gikomeye. Icyo navuga kindi ni uko mu gihugu cya Espagne niho hari umubare wa kabiri 140,000, mu Butaliyani 135, mu Budage 106, mu Bushinwa 81,000, mu Bufaransa 78,000, muri Iran 62,000, mu Bwongereza 55,000. Muri Finland twavuga naho ni igihugu dutuyemo, abamaze kwandura ni 2,300, bakaba bavuga ko bamaze kwitaba Imana ari abantu 34. Urumva rero ukuntu iki cyorezo kimeze hirya no hino ku isi. Mu Rwanda amakuru mashya mperuka nuko abantu ngo bamaze kwandura cyane cyane ubwo n'ibivugwa n'inzego za leta ni abantu bari mu 120, ariko abantu bakaba bemeza ko iyo mibare igomba kuba iri hejuru cyane cyane ko nyine mu Rwanda ntibifuza ko imibare nyayo y'ukuri yanatangazwa, uretse ko nanahamya ko n'ubushobozi bwo kugira ngo basuzume budahagije, ndetse no kugira ngo ibintu byose bibe biri mu mwanya bashobore gusuzumira igihe, nabyo ubwabyo ntabwo bihagije. Bikaba byumvikana rero ko imibare itangwa idafite ukuri kwinshi cyane,
cyane cyane ko nyine ari ubushobozi, ari ibikoresho, ari abahanga bo kubikora, ibyo byose ntibihagije. Hanyuma noneho hakaba n'iriya nama ya Commonwealth, ni inama y'ibihugu bivuga icyongereza byiganjemo ibyakoronijwe n'ubwongereza, yari iteganijwe mu kwezi kwa gatandatu. Kubera ko u Rwanda batararuhakanira burundu, nyine bakomeje gukora ibishoboka byose ngo berekane ko nta ngorane ziremereye zihari, kugira ngo mbese berekane ko bashobora kwakira abashyitsi. Ariko ikigaragara ni uko iyo nama ntayizaba. Nagira ngo rero tugane ku kiganiro cyacu, ihohoterwa ry'abatuye muri kariya karere, iriya segiteri y'Abanyahe, ryaba ryaba rihishe iki, ryaba rimeze rite muri iki gihe. Nagira ngo ntatinze, nyine ubwo turareba iryo hohoterwa rimaze igihe kingana iki, ryatangiye ryari, yenda twavuga ibyagiye bivugwa cyane, kuko ikizwi ni uko abantu bose batuye mu mujyi wa Kigali cyangwa mu nkengero zawo, abantu b'abakene cyane cyane bagiye bahura n'ibibazo kuva ibintu birengeje nk'imyaka 10 bagiye bahura n'ibibazo byinshi cyane. Ariko ibyo twibandaho n'ibyo mu gihe cya vuba bigaragaza ko ako karere mbese kagiye kaba ikibaniro ry'ibikorwa bigenda bisimburana kandi bikomeza uko umwaka uje, uko umwaka utashye undi ukaza, ugasanga iryo hohoterwa rikomeza kugeza ubu ngubu. Twavugaga ko igitangaje cyane tujye tunabikoraho ikiganiro n'intera bimaze gufata, kugeza ubwo abasirikare ubwabo bagenda bakajya mu ngo bagafata n'abagore ku ngufu, bagakubita abagabo, bagakubita abana, bagasahura, bakagira bate. Biriya ni ibintu mbese byatunguye abantu benshi cyane, bitera ubwoba abantu mu mujyi wa Kigali, ku buryo batazi mu by'ukuri ahakurikiye, ahatahiwe, ahariho, kandi n'abaturage bakaba bibaza bati iri shyano noneho ni bwoko ki. Nagira ngo nk'ijambo umutumire wacu Blaise Nicyoribera atuganirire kuri iki kibazo. Blaise Nicyoribera, ijambo ni ryawe. Urakoze cyane. Mbere yo kugira icyo mbivugaho, reka mbanze nsuhuze abatwumva bose aho batwumvira hose, kandi ndarikire buri wese kunamira, kubera ko uyu munsi turi no ku itariki idasanzwe, itariki ya 7 z'ukwa 4, itwibutsa ibyabaye cyangwa ibyatangiye guhera kuri iyo tariki muri 1994. Ubwo rero nkaba nagira ngo ndarikire n'abatwumva bose n'abanyarwanda bose kunamira inzirakarengane zaguye mu bwicanyi bwatangiye icyo gihe ndetse kugeza n'uyu munsi bugikomeza. Ubwo rero ngarutse ku kibazo cyaduhuje uyu munsi, ibintu byabaye muri kariya gace Kabanyahe, n'izina ubwaryo riteye ikibazo. Sinzi niba ari abaturage baho baryise cyangwa bararihimbwe n'ahandi, ariko kumva ko izina ubwaryo naryo ni izina ry'igitutsi, ririmo n'agasuzuguro kenshi, aho bibaza aho abo bantu batuye bituma muri make. Ibintu byahabaye rero n'agahomamunwa. Ibiherutse kuhaba byo gufata cyane gufata ku ngufu abategarugori ni ibintu n'ishyano ryaguye, kuko ni ibintu bidasanzwe mu mico no mu myitwarire y'abanyarwanda. Ni ibintu byerekana rwose ko hari ikintu cyahindutse mu mitekerereze y'abanyarwanda, mu mibanire y'abanyarwanda, ariko kigahinduka nabi. Biragaragara ko icyo nakwita mentalite y'abanyarwanda yahindutse cyane, kuko ibintu nka biriya ni ishyano ryaguye. Ntabwo ari ibintu bisanzwe mu gihugu cyacu, ntabwo ari ibintu bisanzwe mu mico yacu. Umuntu rero akaba yakwibaza niba ari ibintu by'impanuka gutya
by'ubugizi bwa nabi busanzwe bw'abantu bifitiye imitima mibi cyangwa bigometse cyangwa banezezwa no kugira abandi nabi, cyangwa se niba inyuma yabyo hari nk'ikintu gisa n'umugambi w'abayobozi, baba abayobozi bo muri ako gace, bo mu nzego zo hasi cyangwa abayobozi bo mu nzego zo hejuru z'igihugu. Igisubizo ndumva kitagoye, kubera ko hari ubuhamya twabonye bw'abantu bahatuye banagize no kuba bahangana n'ibyo bibazo. Muri ubwo buhamya bwabo ibisobanuro batanga uko babisesengura urumva ko bisobanutse, ni ibintu bitomoye, bazi abo bazira, bazi n'icyo bizira. ariko ukabona ko ari ibintu nyine n'icyerekana nyine ko atari impanuka. Urabona ko ari ibintu, ni ibintu bifite amateka, bifite aho byavuye. Turibuka ko kariya gace kamaze igihe kibasiwe n'ubuyobozi bw'igihugu bushaka gusenyera abantu bahatuye, mbese ngo bafate ubutaka bwabo. Twarabikurikiranye, twumvise ukuntu byagiye bigenda n'uburyo abaturage batsimbaraye bakanga kuva ku izima, kubera ko bashakaga kurengera ibyabo, bashaka kurengera imitungo yabo, cyane cyane ko nta n'ingurane bahabwaga ihwanyije agaciro n'ibyabo bashaka kubatesha. Kandi ibyo byumvikana bikaba byari mu burenganzira bwabo bwo kutava mu bintu byabo badahawe ingurane nyine, mbese ituma bumva ko nta kintu bahombye, kubera ko bashobora kujya gushaka ahandi batura, kandi wenda hakagira n'igisigara cyabatunga mu gihe nyine bakisunganya kugira ngo bashake imirimo cyangwa bihangire indi mirimo, bakomeze ubuzima bwabo. Uko byagaragaye rero, byagaragaye ko kubera ko abaturage nyine banze kuva ku izima, abayobozi biragaragara ko bashakishije uburyo bwose bwo kubavana mu byabo. Muri ubwo buryo rero hakaba harajemo kiriya gikorwa nyine cy'iterabwoba. Twibuka ko mbere yaho nta gihe kinini gishize abo baturage, sinzi niba ari muri kariya kagari cyangwa mu kandi, bari bashenye, ariko barabivuze bose, bavugiraga muri rusange abo baturage basenyerwa. Twibuke ko bitabaje perezida wa repubulika ngo abatabare, abahe igisubizo. Ntabwo haciye kabiri, igisubizo yabahaye cyari cyo kuvuga ngo ahandi, nubwo atavuze ahariho, ngo ahandi ho bazana bya tingatinga bagaterurana byose n'abantu byose ngo bakagenda bakajugunya hariya. Nicyo gisubizo yabahaye. Ibyakurikiyeho rero ni biriya byo kohereza abantu b'ibyihebe. Ndakeka ko ubuyobozi bw'u Rwanda bushobora kuba bufite itsinda mu gisirikare ry'ibyihebe, batoje ibintu by'ubwihebe bwo kujya gutera ubwoba abanyarwanda. Abo bantu rero nyine barabohereje. Iyo wumva mu buhamya bw'abaturage batuye hariya, ni ibintu byamaze iminsi. nagira ngo mbe nk'urubuye gatoya yenda mu kanya yenda nashyiraho n'iryo jambo rya Kagame, uko yavugaga ibyerekeranye n'ibyo gusenyera abaturage, mbese icyo we yabitekerezagaho, yenda byarushaho gutsinda icyo gitekerezo wari uvuze. Ariko nanjye nagira ngo mbone umwanya mbese wo kunamira abanyarwanda bishwe muri jenoside yakorewe abatutsi, jenoside yatangiye ku itariki
zirindwi z'ukwezi kwa kane umwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane. Ni umunsi kuko uyu ni umunsi iyo jenoside yatangiye kandi igahita ikwira igihugu cyose. Ni umunsi udasanzwe mu mateka y'u Rwanda, ni umunsi twibukaho iryo shyano ryabaye mu gihugu kiriya gihe. Nagira ngo rero nkomeze kino kiganiro cyacu, ndibutsa ko turi kuri radiyo Ishakwe, ijwi ry'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement. Nkaba nibutsa ko dufite n'umutumire Blaise Nicyoribera, umwe mu bayobozi b'ishyaka. Hanyuma yari ariho atubwira ibyerekeranye n'akarengane k'abaturage, abatuye mu mujyi wa Kigali, abasenyerwa, abatotezwa n'ibindi. Yaravuze ati Perezida wa Repubulika hari igihe abaturage bamwitabaje bamutabaje bavuga bati dutabare, turiho turasenyerwa, ntitwemera ko aba bantu bari badusenyera ari wowe uba wabatumye, ntabwo rwose twemera ko ubizi ko abantu baza bagasenya, umuntu akaba ari mu nzu ajya kumva ku bantu bari handagura batangiye kumuturaho ibintu, cyangwa se bakamubwira bati isenyere nutisenyera urakabona. Abaturage bamutabaje koko yarabasubije, abasubiza muri aya magambo. Mu by'ukuri niba mwajyaga mugereranya ibintu bimwe bikorwa hano cyangwa n'ibikorwa n'ahandi, mumbwira iti nta hantu ndabyumva ku isi ko bagira batya bagasenyera umuntu, niyo hari impamvu. Aho nakumva ko mu Rwanda dukora ibitangaza bidakwiye gukorwa ibintu ariko ahandi bazana za katapira zurazizi, za tingatinga uko bazita rwose ahubwo hano murabitinya, n'uwakoze amakosa muramutinya, ariko ahandi baraza bakamutwariramo. Tingatinga ikaza igaterura inzu n'abarimo n'iki igashyira hariya, kandi byubahirije amategeko yabo bashyize. Rero icyo nemeranya nawe, ibintu byose biba bikwiye gukorwa mu buryo busobanutse, hariho n'amategeko. Aho ngaho nyine yaragikomeza, aho avuga ko ibintu bikorwa mu buryo busobanutse hariho n'amategeko akurikizwa. Aho ngaho naho nagira ngo nerekane uko we aba abyumva. Koko muri ako gace ka Banyahe niko bahise, ngo kubera ko hacucitse, hatuye abantu benshi cyane, kandi bakaba batuye nyine mu mazu atajyanye n'ibyo ubutegetsi bw'i Kigali bwifuza ubu ngubu, bakaba bahasenya. Mu by'ukuri hari ibindi bikorwa bikomeye bashaka kuhakorera, nk'uko abaturage bagiye babisobanura, kuko mbere abaturage bari barababariye bababwira yuko bazabaha ingurane ihwanye n'ibintu n'ibikorwa bari bafite. Nyuma baza kuvuga bati hari ibiza, mugomba kuva hano kubera yuko bigaragara ko imvura n'ibindi biza bizaza bikabasenyera, none kugira ngo dukize ubuzima bwanyu mugomba kuva aha ngaha mukagenda. Ariko noneho ibyo Perezida Kagame avuga ngo bigomba gukurikiza amategeko n'ibindi, nabyo dore uko byagiye. Hari ukuntu abaturage bo muri ako gace ka Banyahe bagiye babaha ibihumbi 90. Ibihumbi 90 ni ukuvuga mu mafaranga yo hanze nk'amadolari, wenda twavuga nk'ibihumbi, nako twavuga amadolari 900, ubu ari 900, no 90, amadolari 90. Ni mu madolari 100. Niba ari 90 by'amanyarwanda ni mu madolari 100. Mu madolari 100, ariko ubwo akaba ari nk'amayero, amafaranga akoreshwa mu Burayi ubwo ni nk'amayero 90. Uko biri kose icyumvikana nuko umuntu utuye ahantu ahafite inzu ye uko yaba imeze kose, kandi akaba afite n'ubutaka, ndaza kubyerekana muri aya majwi tugiye kumva y'umutegetsi wa karere ka Gasabo. Bamwe muri abo baturage ubutaka ni ubwabo, bamwe ubutaka ni ubwabo. Niho umutegetsi avuga ati abafite ubutaka ari ubwabo tuzajya tubaha ibihumbi 30 buri munsi, ngo ibihumbi 30 ngo buri kwezi, ngo igihe cy'amezi 3 yose hamwe akabihumbi 90. Ndetse akanavuga ko hari n'ahandi avuga yuko ni birebire nta baba bishyiramo byose, ariko hari n'ahandi avuga yuko ngo
abaturage rwose bari babyishimiye ngo bakaza gutwara amafaranga bishimye cyane ngo bumva ko babonye ingurane ihagije. Ibyo birumvikana rero ko abaturage ba hariya baragowe, babuze ikivurira, babuze gutabara. N'abaturage mbese bameze nka ka kanyoni kaba karitse ku nzira, nzapfa nzakira sindi. Ni abaturage bahora ku nkeke itarangira. Mwumve aho umwe mu bayobozi bo ku karere ka Gasabo avuga ati abaturage bahawe 90,000. mu bufasha rero twatangiye kubaha mu kanya twatangije igikorwa, twatangiye kuyatanga abaturage bizanye ni 30,000 ku kwezi kuri wari nyiri ubutaka, tukamuha amezi 3. Aba baturage bo amahirwe bafite nuko n'ubundi bari barabaruriwe imitungo kugira ngo, kuko byagaragaraga ko badatuye mu buryo buhwanye n'igishushanyo mbonera cy'umujyi wa Kigali, kugira ngo bazatuzwe mu mazu arimo kubakwa mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Busanza. Ubu rero uko twabigenje, twafashe abaturage nk'uko bizanye, twahuriye ku kagari ka Nyarutarama, batuzanira ibyangombwa by'ubutaka bari bafite, dusinya n'amasezerano nk'akarere ka Gasabo ko izi nzu zabo murabona ko zigushije, nabo harimo n'abatangiye kuzikuriraho, badusigira ikibanza nk'akarere ka Gasabo, natwe tukazabaha inzu mu zirimo kubakwa Busanza kuko zirahari. Ngayo nguko rero Blaise, ijambo ni ryawe, wakomeza aho wari ugeze. Birumvikana ko abo bayobozi barimo barimo gushinyagurira abantu, barimo kugirira nabi. Ni nko gufata umuntu ukamuvunagura amagufa, warangiza ukamubwira ngo nahaguruka agende, kandi atakibashije kugenda warangije kumuvunagura. Urumva rero muri make ibyabaye ejo bundi, urumva ko biri muri gahunda y'abari abayobozi, kubera ko ubona ko bafata bari abaturage bo muri kariya gace nk'abantu mbese babananiye, babigometseho, noneho bagashaka uburyo bwose bushoboka bahabavana ku neza cyangwa ku nabi. Ibyo rero bikaba bikurikira nyine igisubizo Perezida wa Repubulika yahaye abaturage bari bamwiyambaje, ku buryo ibyabaye rero ntabwo bishobora, ntawe byagombye gutangaza, kuko ibyo Perezida wa Repubulika yavuze yari nk'itegeko yahaga abashinzwe gusenyera abantu, kubera ko muri iriya jambo hari n'aho hagera aho akinubira yuko ngo bo babitinya, batinya gusenyera abantu, kubasenyera hejuru amazu, wenda akanababera n'imva, we ntacyo bimubwiye. Nk'uko twabyumvise mu buhamya bw'abahatuye, kiriya gikorwa cyatangiye hashize, niba nibuka neza, baravuga ibyumweru 2 cyangwa 3, 4 cyangwa 3, nubwo byafashe indi ntera n'ubukana bukabije mu byumweru 2, muri ibi byumweru 2 biheruka. Ubwo nyine batangiye gufata abategarugori. Uravuga kiriya gikorwa cyo gufata abagore ku ngufu, no kubakubita n'ibindi, naho ibyo gusenya byatangiye kera, nabwiraga ko muri za 2017, ubu ari 2017 nabwo hari icyo kibazo gikomeye cyane. Bihareba icyo gihe ni nabwo bongeye kuba ibaruramutungo. Navuga ibyo gufata abagore kugira ngo batere abantu, batere bari abaturage nyine ubwoba, kubera ko bo bihagazeho kugira ngo barengere ibyabo. Nuko rero leta ishaka kubavana mu byabo yabura uko ibigenza, ikiga bikagaragara yuko yize uriya mugambi kugira ngo ibatere ubwoba. Ikibigaragaza nk'uko nyine abahanganye nabyo babyivugira, nuko byabaye mu minsi myinshi ntihagire
umuyobozi n'umwe ukopfora ntagire itangazamakuru rikopfora, kandi bizwi neza ko muri kiriya gihugu nta kintu gishobora kuba ngo kirare kitamenyekanye, cyane cyane iyo ari ikintu kirebana n'umutekano. Kubera ko turazi ko muri kiriya gihugu hahoramo amarondo, intasi hose ku nzego zose, n'uwakorora byarara bimenyekanye ko yakoroye. Bikaba rero bitumvikana ukuntu abantu baza bagasahura abantu, bagakubita abantu, bagafata abagore ku ngufu. Ibyumweru bibiri byose ntibimenyekane, bikamenyekana ku munsi wa nyuma ari uko abaturage bagezaho bakagira bati niba ari ugupfa dupfe, ariko tugiye kuvuga ibyatubayeho. Biriya kinamico rero abasirikare bashyizeho ngo bafashe abakekwaho kuba barakoze ku gufata ku ngufu, ni ibintu tumenyereye. Ikinamico ry'ubuyobozi bw'u Rwanda ni ibintu tumenyereye, ntabwo ni ibintu byo kwivana mu isoni, ariko ntabwo bari abo basirikare batanerekanye, ntabwo nemeza ko bazacirwa urubanza ngo abahohotewe bahabwe ubutabera. Kandi bagombye muri uko guhabwa ubutabera nk'abo bagore bagombye no gupimwa, bagahabwa impozamarira. Ibyo ntabwo twigeze tubona hari abayobozi bajya kubareba, kubasura ngo babavugishe, mbese bumve ibibazo byabo. Cyo gikorwa rero kikaba bigaragara neza ko ari igikorwa kiri muri gahunda ya leta yo gutera ubwoba abanyarwanda, bariya abaturage bashatse gutsimbarara ku byabo, kugira ngo noneho babavane mu byabo ku ngufu. Kandi iryo terabwoba rifata isura mbi cyane, urumva. Blaise, wasubiramo interuro ya nyuma kubera ko hari ukuntu ijwi ryari ribuze gatoya, ryari ribuze, yenda wasubiramo agace ka nyuma ruvuze. Biragaragara ko iri ari gahunda iteganijwe yo kugira ngo abaturage bakomeje gutsimbarara ku butaka bwabo, ku mazu yabo, ku mutungo wabo, kugira ngo mbese haze ibikorwa byo mu rundi rwego kugira ngo bacike intege. Icyo nanongeho navuga ko nyine iyo gahunda bayinyujije mu isura mbi cyane, iha ishusho mbi ingabo z'u Rwanda n'abanyarwanda muri rusange, kubera ko nta hantu byabaye tuzi ingabo z'u Rwanda zitera mu mudugudu, zitera ku murenge, zigafata abategarugori ku ngufu. Ibi bintu ni ibintu bizanywe na FPR Inkotanyi, ntabwo ari ibintu twigeze tumenya mu mateka y'u Rwanda. Dushobora kujya mu migani, tukajya mu nsigamigani, tukajya mu bitekerezo by'u Rwanda, tukajya mu bintu byose umuntu yavuga ko ari ibitekerezo by'abanyarwanda batanze kuva kera. Nta hantu dusanga ko abanyarwanda bigabije ibintu byo gufata ku ngufu abagore. Hari aho tubizi mu mateka y'ibindi bihugu, wasangaga n'intambara zigamije kujya kwiba abagore no kubafata ku ngufu, ariko biriya ntabwo ari ibintu tuzi mu Rwanda. Ni ingeso mbi nshya zizanywe na Kagame n'ubutegetsi bwe. Bikaba bigaragara ko biriya bintu bikaba ari ibintu bigaragaza ko haba hari itsinda riri mu ngabo z'u Rwanda rishinzwe amarorerwa nk'ari. nanjye urakoze cyane. Nagira ngo nkunganire koko, kugira ngo cyane cyane ziriya ngabo ukuntu Kagame azivuga, cyangwa n'ukuntu n'ishusho zishaka kwerekana mu mahanga ko ari ingabo z'igitangaza, ingabo zifite ubunararibonye, ingabo zubahiriza amategeko n'ibindi, kuba
ingabo mu mujyi wa Kigali, ni ukuvuga mbese mu irembo ry'ubutegetsi cyangwa se iruhande rw'ubutegetsi neza neza ubutegetsi bukuru, ndetse n'ibintu tuvuga ntabwo byabereye ahantu nko mu birometero, ndavuga uvuye ku biro Kagame akoreramo hariya ku Rugwiro ukajya hariya za Nyarutarama, ndibaza ko hagomba kuba hari ibirometero nka bitatu bitanu, nka bitatu bine. ni hafi cyane, ni ahantu hafi cyane. kuba rero mu by'ukuri ibyo bintu biriho bibera ku irembo ry'ibiro bya perezida wa repubulika, kandi nk'uko wari umaze kubivuga uti ntabwo ari ibintu byabaye umunsi umwe, ni ibintu byabaye iminsi myinshi ku buryo byamaze nk'ibyumweru 2-4. ibyo bintu bigenda biba, ahubwo abaturage barabuze uruvugiro, baratinye bavuga bati none se ko bavuze ko nituvuga ejo bazagaruka. nahoze numva ibiganiro binyuranye byagiye bikorwa n'abaturage ba hariya, nanze hari amajwi agenda ahererekanwa ku mbuga nkoranyambuga, nasanze atari byiza kugira ngo abo bantu bahohotewe umuntu anongere n'amajwi yabo n'ibintu umuntu akomeze kugenda bihererekanya. ariko uko bo bavuga, baravuga bati barazaga imbunda bakazikingisha inzugi, none hati niwanga cyangwa se nuramuka uvuze nzagukubita cyangwa nzakwica. kandi bikagaragara ko ari ibintu bitakorwaga n'umusirikare wacitse abandi, ibintu byakorwaga ari amakipe, bamwe babaga bariho bakubita abagabo n'abana n'abandi bantu babaga basohoye mu mazu, abandi bakaba bari muri icyo gikorwa cyo gufata ku ngufu abamama babaga basigaranye ubwatsi. bikaba binagaragara ko n'abanyerondo kuko hari ibiganiro nabyo numvise aho nyine abo babyeyi bakorewe urwo rugomo, ibyo bya mfurambi, aho nabo bavugaga bati abanyerondo nibo bazanaga n'abo basirikare, noneho hakaba naho ko hari nk'umubyeyi watanga ubuhamya avuga ati rwose ati yewe baraje barampamagara, abanyerondo baraje barampamagara ngo hari umuntu ushaka, ati noneho ndungurutse cyandebye mbona ni umusirikare. ubwo usanga kutitaba umusirikare naba nigerejeho ndagenda ngeze imbere mpita mbona ishyano. ni ukuvuga rero ko ibyo bintu ntabwo ari ibintu byakozwe n'abasirikare bacitse, nko kuvuga ngo ni umusirikare umwe wacitse abandi wacitse ikigo aragenda akora amarorerwa. ni ibintu byakozwe n'abasirikare benshi, babikora iminsi myinshi. byaba bitangaje niba nk'uko wigeze kubivugaho ibikorwa nk'ibyo bibaye, noneho ubuyobozi bw'ingabo cyangwa se intasi za FPRDMI zikarara zitamenye ko ibikorwa nk'ibyo biriho bikorwa, cyane cyane ko binakorerwa ku rurembo, zikarara zitabimenye, ngo hagashyira iminsi 2-3-5 zitamenye ko biba, bafata abagore ku ngufu, barara bakubita abantu nijoro, cyane cyane ko ari n'ahantu hariho havugwa cyane kubera na biriya bibazo byo gusenyera abaturage no kubakorera n'ibindi bintu by'amarorerwa binyuranye. niyo mpamvu rero usanga abaturage kuko batangiye gushira ubwoba, bakavuga bati turemera tuvuge n'ubundi twapfuye twishwe duhagaze, turemera tuvuge n'ubundi uwapfuye aba yapfuye, bakora icyo bashaka. ibyo bikaba bijya kumera nk'ibyo twavuze mu kiganiro giheruka, aho abaturage bavugaga bati aho kwicwa n'inzara badufungiranye mu mazu, nta cyo kurya dufite ntaki, aho kwicwa n'inzara tuzemera twicwe na korona, niba koko gusohoka mu nzu tuzahita tuyandura. ugasanga rero hari ikintu gishobora kuzaza mu baturage cy'uko na ka gashema ke nubwo wamusuzugura ukagira ute, akakwihorera akigira agahunga agakika make akareba hasi, noneho kugenda ukagera mu rugo aho ukora n'ayo marorerwa. biriya ni ibintu bikomeye cyane ku buryo abantu nibamara kugeraho bumva barishwe bahagaze, icyo gihe abo bantu ntawe uzamenya mu by'ukuri uko bazitwara imbere y'ubutegetsi buzaba bubakorera ayo marorerwa. ikibazo kindi gikomeye cyane ni uko nk'uko ababikurikira bakomeje kubivuga, ikibazo kindi gikomeye ni uko amarorerwa nk'ayo aba ari ahandi nka perezida wa repubulika yafata ijambo agahumuriza abaturage,
niba n'ababikoze bagomba no guhanwa cyangwa akanabwira n'inzego zigomba gukora amaperereza n'ibindi kugira ngo zihaguruke abantu bose bagize uruhare muri biriya bose bagafatwa bagafungwa bagahanwa nyine bagahanirwa ibyo bakoze. Ubwo ndavuga ari abo basirikare bahakoraga amarondo kuko n'abasirikare babaga bari mu kazi, babaga bafite amaradiyo, bafite n'imbunda n'ibindi, bari mu kazi, bari batumiwemo na leta. Si ukuvuga ko ari abasirikare batazwi, n'iminsi bagiye bahakorera irazwi, ari n'abanyerondo babafashije, ari n'abapolisi bari kumwe. Abo bantu bose ubundi perezida wa repubulika yari akwiye gufata ijambo akagira icyo abivugaho kugira ngo ahumurize abaturage. Icyo nta cyabaye, bitihise nk'uko bakunze kuvuga bati muri iyi minsi nawe ameze nk'ibibazo byihariye bituma ataboneka, atajya ahagaragara. Nibura minisitiri w'intebe akagira icyo avuga, cyangwa se yenda se na minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu, na minisitiri w'ingabo ubwe, na minisitiri w'ingabo, umwe mu bategetsi bakuru agahaguruka, cyangwa se n'abariya na perezida wa sena cyangwa na perezida w'inteko ishinga amategeko, hakagira ugira icyo avuga mu izina ry'abaturage, mbese avugira abaturage, abatabariza, anavuga ati amarira yanyu yatugezeho, tugiye guharanira ko ababakoreye amarorerwa bakurikirana. Icyo numvise mbere y'ejo ngo ni uko bimwe mu bintu byasahuwe n'abo basirikare, bimwe mu byasahuwe hari ibyo basubije abo baturage. Bikaba nanone ari ikindi kimenyetso cyerekana ko mu by'ukuri ibikorwa babizi, bizwi n'abo bo hejuru, ari nabo nyine banavuga bati ibyatwawe ni bimwe n'ibisubire, kubera ko yenda bishobora kuba byari byatwawe aho bitagomba gutwarwa, cyangwa se kubera ko ibintu byari byagiye hanze bigasakuza. Ni ikibazo gikomeye cyane rero. Njye ndibaza Blaise, usanzwe uri umusesenguzi w'imico y'abantu hirya no hino, ariko cyane cyane muri Afurika, usanga nk'umuntu ikintu gishobora gukorerwa umuturage kikamukomeretsa cyane kurusha ibindi ni nk'iki, nka kiriya usanga umuntu yagishyira ku ruhe rugero ugereranyije n'ikintu cyakorerwa umuturage kikamukomeretsa cyane? kiriya umuntu yagishyira ku rwego rwa mbere. Nta kintu gishobora kubabaza kuruta ikindi, nko kubona abana babona ababyeyi babo basuzugurirwa imbere yabo, cyangwa kubona ababyeyi babona abana babo bagaragurizwa hagati imbere yabo. Nta kintu gishobora kubabaza kurusha ibindi, nko kubona umugabo abona umugore we abantu barimo kumufatira umugore we mu maso ye. Kimwe n'uko nta gishobora kubabaza kurusha ibindi, nko kubona umugore abona umugabo we abandi bagabo barimo kumusuzugurira, kumukubitira imbere ye. Urumva ko biriya ni ibintu bikorwa ku bushake. Iriya ni imico ituruka ku bakoloni, kubera ko abakoloni kugira ngo bumvishe abantu bari bamaze gutsinda no gutwarira ubutaka, kubatwara ubutegetsi bwabo, ndetse kugira ngo babumvise ko babaganje, ikintu cya mbere bashyizeho n'iki mu mategeko yabo ni ikiboko. Urumva, ndumva aribwo bwa mbere abanyarwanda babonye nk'umuntu w'umusaza bamuryamisha hasi bakamukubita. Iyo mico rero yaba ari abantu ubutegetsi bumwe na bumwe bwo muri Afurika, niba atari na bwose, usanga nyine bukiri mu kwaha kwa gikoloni. Iyo mico ya gikoloni barayikomeje. Ikintu cya mbere rero mu kugira ngo mbese ucubye umuntu umuganze neza,
ni ukumusuzugura, ntabwo ari ukumwica, kubera ko iyo umwishe nyine baba bamwishe biba byarangiye, ariko kumusuzugura ubuzima bwe bwose akumva asuzuguritse. Kuko urumva nk'uriya mudamu bafashe ku ngufu n'umugabo we bari bafashe baziritse bakubita, urumva bazongera kurebana gute? Amaso bazongera kurebana n'amaso yahe? Abana babo babarebaga, urumva ni irihe shusho bazasigarana mu mitwe yabo ya papa wabo na mama wabo? Urumva ko biriya bintu rero ni ibintu biri ubona ko biri muri gahunda yo kumvisha abaturage rwose, mbese bakabumvisha ko ntacyo bari cyo. Bariya abantu ni abantu bari mu butumwa, ni nayo mpamvu nyine kugeza kuri uyu munota nta muyobozi wo hejuru wigeze agira icyo abivugaho, mbese bisa naho nta bintu nta cyabayeho. Ibaze biramutse bibaye mu gihugu nk'Amerika, nk'Ubufaransa, nk'Ububirigi, nk'Ubwongereza, akaba meme ari n'umusirikare w'ikigoryi wataye umurongo wigometse akajya kubikora ari no mu kiruhuko. Mu bihugu bikomeye minisitiri w'ingabo aba yarangije kwegura, w'ingabo yakwegura, ndetse na guverinoma imaze iminsi ingahe nta kirabikoraho, nayo ubwayo bashobora kwegura. Hari na benshi rwose bakwibona imbere y'inkiko kugira ngo basobanure ibyabaye. Naho iwacu rero nta cyabaye, ni nko mu bukoloni nyine, kuko abakoloni kubera ko nyine bari baraganje, bakoraga ibyo bishakiye, ntagire inkurikizi, nibyo birimo kuba ku banyarwanda. Ni ukuvuga ngo dufite abayobozi bitwara nk'abakoloni imbere y'abanyarwanda. Dufite abasirikare, kubera kiriya kibazo cyabaye ejo bundi, umuntu ashobora kwibazaho byinshi. Biriya bintu biramutse bimenyekanye bigatera induru muri za ONU, kandi ingabo z'u Rwanda ari zimwe mu ngabo ONU ikunze kwitabaza kujya kubungabunga umutekano w'ahandi, ese ONU yakongera kugirira icyizere ingabo z'u Rwanda? Ikindi kintu umuntu yakwibaza, mu ntambara zabaye muri Congo, tuzi neza ko u Rwanda rwari rwimbitsemo rwose kugera mu ijosi. Tuzi ko kimwe mu ntwaro barwanaga muri Congo bakoresheje gufata abagore ku ngufu. Hafashwe abagore batabarika ku ngufu. Ese ingabo z'u Rwanda ese ingabo z'u Rwanda zari zihari nta ruhare rubifitemo nk'uko bamaze kubyerekana mu Rwanda? Niba ibintu nka biriya babikora mu Rwanda, ku banyarwanda, ku benegihugu babo, mu mahanga bitwara bate? Mu mahanga babigenza gute? Bitwaye bate igihe cyose nyine bumvaga ko nta nkurikizi ibari hejuru? Urumva ni ibintu birenze birenze amagambo yose twashobora kubona twabyita, twavuga ko ari amahano, ariko birenze amahano. Nta gisobanuro cyumvikana dushobora kukibonera, cyane cyane iyo tubona ko abayobozi wabanza ukarangiza iyo nteruro. Cyane cyane iyo ubona ko nyine nko ku bayobozi bo hejuru nta kintu bibabwiye, nta kintu kigeze kivugwaho, ukabona ndetse mu gihugu kizwi ko gifite abagore benshi mu buyobozi bafite ijambo, nta mugore n'umwe wigeze agira icyo abivugaho. Hari n'umugore njya mbona ushyanuka cyane witwa Immaculée, nta kintu yigeze abivugaho. Nyamara biriya bintu byakozwe ni ibintu bidasanzwe mu gihugu cyacu. Ni ibintu bidasanzwe mu gihugu cyacu. Bivuga ko
abo bayobozi bose nabo ari abafatanyabyaha bya kiriya ririya shyano ribaye mu gihugu cyacu. nibyo koko biriya bintu bigaragaje agasuzuguro nka kariya, ishyano nka ririya rikorerwa abantu b'ababyeyi mu gihugu kivuga ko cyateje imbere umutegarugori, abategarugori ko bafite ijambo rikomeye cyane mu gihugu, ariko abasirikare bakarenga bakora ibintu nka biriya, hakabura n'umwe muri abo bategarugori bateye imbere, hakabura n'umwe uvuga ati ibi si byo. Abagore baravuga ati nibo benshi mu nteko nshinga amategeko y'u Rwanda. Kubona ishyano nka ririya riba, hakabura n'umwe muri abo badepite b'igitsina gore uvuga ati nimusigeho ibi ntaho byabaye, ababikoze nibakurikira, bose bakaruca bakaruca na leta ikicecekera, kuko bigaragaza ko ari umugambi. Twigeze kuganira nawe kera mu kindi gihe tuvuga nyine ku ingaruka zo kwita umuco w'abantu, ukuntu bigira ingaruka zikomeye cyane ndetse ku buzima bw'abo bantu, haba ari ku mitekerereze mbese no ku iterambere. Ndumva twaravuga ku kibazo cyo mu Misiri, tuvuga ukuntu abirabura bari barateye imbere bakageraho bubakaga bya bizu bita bya piramide n'ibya bizu binini cyane, ndetse ahantu bateruraga ibintu by'ibibuye bipima amatoni n'amatoni bakabimanika hejuru bakabyubakisha amazu, bari bafite ubushobozi n'iterambere ryatumaga bashobora gukora ibikorwa nk'ibyo bikomeye by'indashyikirwa. Ariko abantu bakavuga bati ariko ni gute abantu bari barateye imbere bakagera aho ngaho, bakagenda bagasubira inyuma bagacupira abirabura, mbese bakageraho usanga noneho nyine n'abakoroni baza bagasanga abirabura bose bibera batuye mu byatsi, batuye mu myobo, mu mashyamba, ari abantu bari barateye imbere. Hari umuntu ugeze kuvuga ati ikintu gikomeye cyane cyatumye bari abantu basa naho bazimye ni ukwica umuco wabo, kubumvisha ko umuco wabo ntacyo, kuwugira mbese ubusa, ukawuvogera ukawugira ubusa, ko wa muntu koko n'agaciro ke nk'umuntu atangira kugashidika. Nibyo koko biriya byakozwe, ariya mahano atarigeze abaho na rimwe, haba ari mu muco wacu no mu mico y'ahandi, aho abasirikare baza bagafatira abamama imbere y'abagabo babo n'abana, cyangwa bakanabafatira n'ahantu ku gasozi n'abandi bantu bari. Hari umugore numvise atanga ubuhamya avuga ukuntu bamumanukanye bakamujyana bakamunyuza aho bari bicaye, aho bariho bakubitira abandi bantu, aho bariho bakubitira abagabo, noneho umusirikare akamwinjirana mu nzu aho ngaho yindi y'abaturanyi, akaba ariho amukorera ibyamfura mbi. Noneho umugore ati nanzotse mfite isoni ngenda mpunga rwose ntisha amaso ngo ntagira uwo mpuza nawe amaso. Birumvikana rero ko amarorerwa nk'ariya anyuranije, ahabanye cyane n'umuco wacu. Ni ikintu gikomeye cyane, ni nka gahunda yo kwita umuco burundu, kugira ngo abantu niba ari ukuzima mu mitekerereze, niba ari ukubazimya mu mitekerereze cyangwa se no mu mikorere no mu bindi, ibyo ari byo byose iriya gahunda ni gahunda mbi cyane. Nagira ngo nyine dukomeze ikiganiro cyacu, ukomeze uduhe ibitekerezo kuri ibi bintu byabaye kuri bariya baturage, n'icyo n'ingaruka mbese bishobora kugira ku bantu baba bakora muri rwo ingaruka zo ni ingaruka zo guhahamuka no guta icyizere mu bayobozi, baba abayobozi ba gisivili, baba n'abo bayobozi ba gisirikare. Ikindi ni ukubyimbya imitima, kuko nubwo bariya abaturage bageze aho ngaho bakirekura bakavuga ibyabayeho, ndetse na bariya bagaragaye nyine batanga ubuhamya
ntawuzi uko bizabamerera nyuma yaho, kuko nk'uko dusanzwe tubimenyereye mu Rwanda, ufunguye umunwa wese akavuga akababaro ke n'akabagenzi be, igikurikiraho turakizi, ni ukumuzimiza, ni ukumuhindura umusazi nka Barafinda, bakamuzimiriza mu basazi. Ku buryo rero muri rusange mbese nk'abari abatinyuka bakavuga mbese n'ababa bihaze, n'ababa bihebye, ariko bazi ko mbese ni ukuba uko byakabaye. Ariko muri rusange abanyarwanda baraceceka, ntabwo bakunze kuvuga ibibabaho, atari uko badashaka kubivuga, ahubwo nyine ari ukubera ryaterabwoba nyine bashyirwaho, babuzwa kuvuga. Uvuze bakamuzimiza, ubwo n'undi bashaka kuvuga ati reka nicecekere hatagira ibimbaho, mfite umuryango ngaburira, mfite abana, ndarengera ubuzima bwanjye, ibintu nk'ibyo. Ku buryo rero ibyo bintu by'akababaro, by'agahinda, by'agasuzuguro abantu bakorerwa birakomeza bikipakira, bikitsindagira, bikabyinja umutima, kugeza nyine noneho hari igihe kigera bigaturika. Ni naho abayobozi benshi nyine batungurwa, nka biriya byabaye muri Sudani ejo bundi. Abaturage rwose bakavuga bati bibuko byakabaye, ubu noneho natwe umurongo utukura twari twaraciye urarenzwe, ubu natwe tugiye kwihagararaho. Ni ukuvuga ngo zimwe mu ngaruka mu bihe biri imbere zishobora kuba ni akandi kavuyo, ni ayandi mahane, ni iyindi midugararo mu gihugu cyacu, cyane cyane igihe cyose tugifite nyine ubuyobozi bushingiye nyine ku mahane, ku bugome, bubona uwo ari we wese utari mu murongo wabo nk'umwanzi, nk'umugome wo kwikiza. Ni nayo mpamvu nyine bariya abaturage bo mu kariya gace babatumyeho bariya abagizi ba nabi, ni uko babafata nk'abanzi, nk'abagome bagomba kwikiza. Niyo mpamvu batatinye kubakorera ibikorerwa nyine abagome abo ari bo bose. Ku buryo rero nk'uko navugaga mu kanya, zimwe mu ngaruka zishobora kuba ingaruka mbi cyane, igihe nyine uwo mujinya wese abaturage batsindagiwemo, ushobora kugira gutya ugashwanyuka, noneho bakavuga bati reka tujye kwirengera. Ubwo icyo gihe bikaba byatuma ubutegetsi buriho bwakumva ko buhanganye na rubanda, noneho bakaba bakoresha uburyo nyine basanzwe bazi gukoresha bwo kwica abantu. Ariko noneho icyo gihe byabaye ibintu by'ikivunge, ku buryo bikomeje gutya dushobora gutinya yuko hashobora kubaho andi mahano asa na jenoside, cyangwa yanaba jenoside. Ariko twizere, dusenge Imana ko ibyo bintu bitazongera kubaho mu gihugu cyacu. Twizere ko ubuyobozi buriho, sinzi niba bizashoboka, ariko twizere ko buzabonekerwa ibitangaza bizabumanukiraho, bakaba bahindura injyana ya politiki barimo bakoresha, kubera ko urabona ko politiki barimo ni politiki yo guhangana gusa, ntabwo ari politiki yo kuganira, ntabwo ari politiki yo gusabana, ni uguhangana gusa. Ibi biranyibutsa
ijambo Kabarebe aherutse kubwira urubyiruko, aho mu mitekerereze ye yerekana ko abanyarwanda bari hanze ari ikibazo ku Rwanda, aho abafata nk'abanzi b'u Rwanda, aho kuba aho bari abagira gutya bagakora bakunguka bakamererwa neza, bimutera ishyari rikabije cyane. Ndumva yaravuze ko bituma adasinzira, ku buryo nka ririya jambo Kabarebe yavuze naryo twarihuza. Hari amajwi numvise uyu munsi y'umutegarugori watabazaga. Uwo mutegarugori baherutse ndumva ari muri weekend ishize, avuga ko batewe mu rugo n'abantu b'abanyarwanda batumwe n'ubutegetsi bw'i Kigali, bakamwicira umugabo bagakomeretsa abandi bantu. Ntabwo ibyo biriya bintu byabaye birabera muri Malawi niba ndibuka neza. Mu gihugu cya Malawi nibyo. Ntabwo dushobora kubitandukanya n'ijambo rya Kabarebe, ko niba abantu biga bakamenya ubwenge bagatsinda amashuri, abandi bakajya mu bikorwa binyuranye, ubuhinzi, ubucuruzi n'ibiki, bakabyungukiramo bakabaho neza, bigatuma Kabarebe ataryama ngo asinzire, bigatuma ahekenya amenyo, nta kuntu atategura n'umugambi nyine wo kujya kwica abo bantu, wo kujya kubabuza amahoro, wo kujya kubabuza umutekano. Hari ayandi mahitamo. Nta kintu kibuza u Rwanda cyo gufata abo bantu bose, abanyarwanda bose bari hanze bakora bunguka nk'abanyarwanda, kubera ko n'ubundi biyumvamo, twese twiyumvamo ko turi abanyarwanda, kandi ko twese dushaka gukorera igihugu cyacu, dushaka kugishoramo imari n'imishinga, tutitaye ku bintu byo guharanira ubutegetsi, kuko ushaka guharanira ubutegetsi ajya muri politiki, agaharanira akajya mu matora, agaharanira imyanya. Ariko hari abanyarwanda benshi cyane bo bashishikajwe no kwihangira imirimo, no gukora ubushakashatsi, no gukora ibintu byinshi bitagize n'aho bihuriye na politiki. Ariko abo bose Kabarebe we akababona nk'abanzi, bikaba byatuma nyine anatezayo ibitero byo kujya kwica abantu bari. Urumva ko ni gahunda ndende, ni gahunda ireba abantu bari mu gihugu, ni gahunda ireba abantu bo hanze. Igihe cyose leta ya FPR Inkotanyi itabiyumvamo. Niba hari icyo wakongeraho. Ndagifite nongeraho. Mu by'ukuri ibintu uvuga ni ibintu bikomeye cyane, ni ibintu bigaragaza ko igihugu kigeze ahantu hakomeye koko. Nk'ayo magambo yavuzwe n'umwe mu ngabo zikomeye cyane, General Kabarebe, y'ivangura rikomeye cyane, kandi ni umuntu wayoboye igisirikari, ayobora minisiteri y'ingabo, ubu ni umujyanama wihariye wa perezida wa repubulika, akavuga amagambo nk'ayo, ntagire amarura akavuga hirya no hino, ariko ntabikurikiranweho, ntagire n'ugira icyo amubaza na kimwe. Kandi ubwo si n'ubwa mbere yaravuze ariya magambo, kubera ko ariya niyo ababyumvaga bashoboye gushyira hanze. Hari byinshi cyane abantu batazigera bamenya, batanamenye. Birumvikana rero ko leta igenda igaragaza isura iteye impungenge ku banyarwanda, isura ituma ejo hazaza habona hijimye cyane, kuko kenshi hari igihe nka za leta, hari igihe ubona hari nk'amafuti ariho akorwa n'aba ugakeka ko leta ko ari umuntu w'ikigoryi, ari umuntu wagoryamye akaba akora ibintu bidasanzwe, ukumva ko leta izabimukurikiranaho mu buryo ubu n'ubu. Ariko hari igihe noneho ubona leta nta kintu kimwe bikoze, bikongera bikaba, ukibaza utetse iyi leta mwuka byaramwe, ni ukugera aharindimuka, ni ukugera mu minsi yayo ya nyuma,
iyi leta iyi politiki niyo imaze imyaka yose ikoresha. Ni ikibazo gikomeye cyane ku banyarwanda, kikaba kinerekana agahinda n'ishavu abanyarwanda bafite aho bari nyine aho bari hirya no hino mu gihugu no mu mahanga, cyane cyane ko nk'iriya nkuru uvuze yo muri Malawi koko yakurikiye amagambo y'urukozasoni ya Kabarebe, aho umugabo mbese bateye mu rugo mu gicuku baraza baramwica, bamwicira imbere y'umugore n'abana, banavuga ngo icyo bamuha uko yanze kujya akorera FPDMI, aba ari cyo azira aricwa. Kubona rero leta y'u Rwanda ikomeje ibikorwa nk'ibyo, haba ari hanze haba ari mu gihugu, ni ikintu gikomeye cyane. Birumvikana abanyarwanda barahahamutse, kandi koko biranumvikana. Burya umuntu atinya icyo yabonye. Amaraso yamenetse muri kiriya gihugu ni menshi cyane, ku buryo umunyarwanda wabonye ibyabaye muri kiriya gihugu muri 1994 mbese iyo abitekereje ibikorwa birakuba. Niyo mpamvu rero n'ubu butegetsi buhari ubyitwaza ukavuga buti aba bantu barahamutse, n'ubundi icyo umuntu yakora icyo ari cyo cyose babunda ntacyo bagishoboye gukora, ntawe ushoboye kwigura n'agatungo icyo avuga. Ariko rero nk'uko twabivuze mu kiganiro giheruka, ikiganiro nakoranye na Dr. Nkiko Nsengimana, aho yavugaga ati abaturage n'ibicwa n'inzara bashobora kuzahangana n'ubutegetsi ubwabo, bagahangana n'igitugu cy'ivo ubwabo. Yabishingiye cyane cyane ku biganiro abaturage bariho bakora. Hari ibintu twari twumvise byari byatambutse kuri radiyo naho ku kinyamakuru kiri kuri internet cyitwa ngo Ishema TV, aho bashyiragamo amajwi y'abaturage bavuga bati aho kwicwa n'inzara bakwicwa n'iyo corona cyangwa n'ibindi. Bikaba bigaragaza ko abaturage bavuze bati ntibishoboka ko dukomeza kwemera gufungiranwa mu mazu, kwicwa n'inzara, bagahitamo gusohoka. Nibaza ko rero icyo kintu gitangiye kugenda kizamuka, gishobora kuzagera ahakomeye. Nka biriya twanavuga by'abo baturage bo muri kariya gace ka Nyarutarama, kariya karere ka Nyarutarama, aho muri segiteri Nyarutarama aho abaturage bavugaga bati nyine aho ngaho bita Banyahe, aho bavugaga bati dore aho twahereye twicwa duhagaze, twicwa urubozo, reka tubivuge igishakiye, kuko baratoboye baravuga bagira Imana. Noneho abanyamakuru bemera kubitanga, kuko mu Rwanda ikintu abantu bakunda kuvuga ni uko kenshi iyo hari urugomo ukorewe na leta, ukorewe n'igisirikare cyangwa n'igipolisi cyangwa na DMI, FPDMI, iyo ucecetse ubu ushobora kugira amahirwe yenda yo gukomeza kubaho. Wavuga ari abanyamakuru ntibabitanga, mbere ntabwo babitangaza. Ababitangazaga kera mu bihe byashize, FPDMI yarabamenesheje bahungira mu bihugu byo hirya no hino ku isi, abandi barica. Noneho abanyamakuru bandi bari basigaye baravuga bati ibintu birakomeye, bagerageza kwitwararika kugira ngo babeho. Ubu rero ko abanyamakuru batangiye cyangwa bakomeje kujya berekana ibyo bintu, ni ikintu gikomeye cyane gishobora gutuma mu Rwanda imitekerereze cyangwa se n'ubwoba abantu bari bafite bugabanuka, kuko abantu baravuga bati ibintu byacu noneho biriho biramenyekana. Nagira ngo yenda ko ngo dufata kuka gatoya ndeke abatwumva bongere bumve. Hari ikiganiro cy'abaturage twanyujijeho ubushize cyatambutse ku Ishema TV, aho abaturage bavuga bati aho kwicwa n'inzara. Ndagira ngo ngahitishe n'akantu k'iminota ingahe, hanyuma natwe dufata kuka dukomeze. Ningi Verdarusi 19 sindi 19 niba ingiye 19 mbere aho kugira ngo yirware inzara yazigahita kwihutira akaba ari kwica. Nawe ngize ko kwica zirwaye ushobora kwica nko kwande baye, ariko se niza n'ubundi mwanga nta kintu kirimo kigenza genda bite. Ese tuvuga abambabarira ari inzara nakora muri gutinya ikintu ubundi rero kuvuga ngo umutekano pesa reka mubwire ubundi twese tugeze kuba n'abayobozi n'ibiki. Ubundi umutekano aba bose tubabona bose sabasore. Impamvu kuva n'iki cyuma cyawe, impamvu gifite angaha ukavuga ufite umutekano uko abasore baba bariye, aba bariye ariko batariye
nawe nta mutekano waba ufite nawe ntabwo wakijyana ujye umutekano wa mbere dore ni muntu ujye uyu muntu iyo wariye umutekano uba ufite 100%. Hagiraga umuntu twibaze ngo niba umuntu afashe umwanzuro wo kurinda abantu coronavirus nibyo uri kurinda abantu indwara kugira ngo itabica, ariko uri kwirengagiza ko hari ikindi cyorezo kibarimo cyamaze no kubataka, icyorezo kiza. So niba uvuga ngo niba ubarinda icyorezo kitarabageramo kandi hari kibarimo mu mwanzuro wawe ubamariye Jambo kurya ni nko guca umugani ku manywa. umeze nk'aho uri kurota cyangwa uri gutera za ndirimbo za kera. Karahanyuze kubera ko uko bibona nta muntu waba haze ngo ajye kwirirwa arasaragurika ameze nk'utagira ubuzima. Nimba baravuze ngo corona itica abantu ukaba utegereje noneho kubona umurambo w'inzara kugira ngo noneho ubakemurire cya kibazo, waba uri kurinda abantu byumvikana. Niba udashoboye guha abantu ibyo bakeneye, baha uburenganzira bakeneye. Abantu bajya ahantu bakagombye ko babona ibibatunga ubuzima mbese bari comfortable, kubera ko Kigali murabizi n'inzira urafunze ngo umuntu ntagende, kandi ashobora kuba yaraye kuwa gatandatu buracyataha yaraye muri hoteli. Iyo hoteli afite amafaranga y'ijoro rimwe, ubu ngubu ari kuyishyura iki? Urayimwishyurira kimwe. Kabiri, muri iyi minsi 3 buri wese tuzafungu yenda ukwezi azabe ari ahantu abona ko agomba kumara ukwezi nta kibazo afite. Naho urayifunga umuntu aracyari no mu nzira agenda. Ubwo nkeka ko nyuma y'uko umuntu yareba ese ni corona nicyo kibazo cyangwa ikibazo n'abantu cyangwa ikibazo n'inzara, ntabwo turamara kumenya neza ikibazo cyari cyo, kuko twebwe mu ngubu wowe wakirinda ngo icyorezo n'inzara ni wavuga ngo hari ukuntu ndi buyirinde, nawe bavuga ngo corona urayirinda ngo ntuva mu nzu. Inzara noneho uzareke kuva mu nzu ndebe ko itakwita. Inzara nta kindi, nta wundi muti. Umuntu arwaye corona baramufata bakamutwara mu modoka akamujyana ku bitaro akajya kwitabwaho, ariko akarya akitabwaho n'abaganga. Kuba uri mu rugo uri muzima wenda utariye, ndumva byari byaba byiza kuri mu rugo utarwaye. Urwaye inzara sibyo? None uri muzima gute kandi urwaye inzara? Ahubwo barimo barita ku barwayi ba corona bakeya, kandi abarwaye inzara ni benshi cyane. Kandi ni n'abanyarwanda benshi cyane, mu gihe abandi barwaye corona bashoboye no kwifasha, none abarwaye inzara bo ntibashoboye no kwifasha. Ubwo urumva ikibazo kiri. Bashaka buryo ki bakwita ku bantu barwaye inzara. Icya corona abantu ahangaha bararenga miliyoni, none ntabwo babitayeho. Mu by'ukuri ni ukwigana amahanga ufata imyanzuro n'ingamba, ariko mu by'ukuri bigaragara ko bidashoboka bitewe n'ukuntu biba byizweho nta wabajije abaturage icyo bakeneye n'uburyo byakabaye. Ariko uwo muturage wavugaga ibi bintu ashoje neza avuga ati ni ukwigana amahanga, mu by'ukuri batanarebye n'abaturage bayobora ibyo bakeneye cyangwa n'ubuzima bwabo uko bahagaze, ahubwo bakigana iby'amahanga gusa. Nyine arasobanura ko umuturage ntacyo avuze muri kiriya gihugu, kandi koko iryo jwi ry'uwo muntu uvuga ntabwo igitekerezo avuga si we wenyine ufite igitekerezo nka kimwe, si we wenyine ubona ko ubutegetsi bwo mu Rwanda butitaye ku baturage habe na kandi biranumvikana. Abaturage niba nta jambo bafite mu gushyiraho abategetsi, bakabona abategetsi bari aho ngaho bariho babategeka bababwira ibyo bakora, babakubita bagira bati, birumvikana ko abo bategetsi wa mugani hari ikintu kibazamo cy'uko bumva nta mwenda bafitiye abaturage, bumva nta n'icyo bagomba kubamara, bumva ahubwo bagomba gukora imirimo yabo kugira ngo bibereho ubwabo, bigwizeho ibyo bashoboye kwigwizaho, aho kugira ngo bazirikane wa muturage. Niyo mpamvu igihe cyose nyine umunyarwanda azabaho muri buriya buryo, koko gutinya azaza, ariko nakomeza gutotezwa bigeze hariya, ndibaza ko nk'uko nabo batangiye gutobora n'abandi bazatobora. Icyo gihe rero mu Rwanda koko ibintu bishobora kumera nabi. Mu kiganiro cy'ubushize twabwiye abantu ko ibintu nk'ibyo hari ibindi bihugu byabayemo. Gutanga urugero rwa Rumaniya, ukuntu igihangange cy'umunyagitugu witwaga Nicolae Ceausescu, abaturage bageze ubwo bahaguruka
barahagurutse bati iri shyano ntabwo ryakomeza tugiye kuryikura, niko babyiga. No mu Rwanda ndibaza ko rero niba ubutegetsi bukomeje kubiza, abaturage bakavuza induru bakabura gitabara, bakabura kirengera, abo baturage umunsi barenze wa mugani ya mirongo itukura yose umunsi ubutegetsi bwarangije kuyirenga, ntawe uzamenya uko abaturage bazabyitwara. Iki ni ikibazo gikomeye cyane. Wavuga ati twizere ko yenda bashobora nko kuzabonekerwa cyangwa hakaba nk'igitangaza cyatuma bahindura imikorere, ndahamya ko aho bageze ntibiboroheye. Njye mbigereranya na biriya bivugwa muri biriya bya Farawo, aho nyine aho yageze mu gutoteza Abayisiraheli igihe bari abacakara mu Misiri bashaka kwitahira mu gihugu cyabo, aho yageze abatoteza byageze ubwo ahura n'ibyago byinshi, ariko agakomeza ntavuga ati reka nkure mu ruge ndeke aba bantu bagire umudendezo. Arakomeza mpaka kugeza igihe nyine ingabo ze n'abandi n'ibikomerezwa byose bishyiriye mu nyanja itukura. Ndabona rero no mu Rwanda aho tugana ari habi, abaturage ubwo bageze aho bivugira muri buriya buryo n'amajwi yabo agasohoka agatangazwa, bizatinyura n'abandi, kandi uko batinyuka ndibaza ko imbaraga bafite ni nyinshi cyane. Umunsi bazikoresheje kugira ngo bahindure ibintu bishyira ubutegetsi ushobora kumva ibyo bashaka, kumva ibyo bavuga, abaturage mu by'ukuri aho bazabishakira bazabihindura. Nagira ngo nibutse abatwumva ko iyi ari radiyo Ishakwe, ijwi ry'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement. Iki ni ikiganiro twahaye inyito ihohoterwa ry'abatuye Banyahe, yaba ari impanuka cyangwa rihishe umugambi ki wa leta. Tumaze kuzenguruka iki kibazo, nubwo ibyahariya ntawabivuga ngo birangize, yego twavuze mu ncamake, ariko tumaze kukiganiraho. Nagira ngo mbere y'uko yenda tugira utundi tuntu tuganira dusoza ikiganiro, cyane cyane hari nk'ibindi bintu bikomeye cyane nagira ngo yenda tuzi kuvugaho gatoya tunyaruka, tuzabigarukaho mu bindi biganiro biri imbere. Nagira ngo yenda nk'ibyo bintu mbivugeho. Kimwe ni biriya bavuga ko hari imibiri 30,000 y'abaturage y'abatutsi bishwe muri jenoside yakorewe abatutsi muri 1994, ko leta y'u Rwanda yatahuye ahantu hahambwe, nyine ngo ni ahantu hahambwe abantu 30,000. Banatangazaga ko ari kimwe mu bintu bikomeye cyane babonye, nyine bashoboye kuvumbura, cy'ahantu hahambwe abantu benshi cyane bishwe bazira ko ari abatutsi muri 1994. Icyo nacyo numvaga waza kugira icyo wakivugaho, kubera ko ni ikintu kiriho kivugwa cyane, kandi kikaba kinagaragara ko n'igihe bibereye nyine iminsi ibiri bitangajwe. Ni ukuvuga ko mu by'ukuri bibaye no mu gihe cyo kugira ngo iki cyunamo dutangiye kibe, mbese ibyo ngibyo biba ari nka rwa rumuri, nka rya tara rimurikira icyo gihe cyose. Nagira ngo aho ngaho uze ko wagira icyo havugaho naho, ariko yenda twabanza turasoza ikigo bya kiriya kibazo cy'abaturage bo muri Banyahe. Noneho niba hari icyo ushaka kongeraho wacyongeraho, noneho washaka ugakomereza kuri iki kibazo cy'imibiri leta y'u Rwanda itangaza ko yavumbuye imibiri 30,000 y'abatutsi bishwe muri jenoside, nyine ishyinguwe ahantu hamwe. Ijambo ni ryawe, President Julius. Urakoze. Kugira ngo mvuge akantu gatoya ku biriya bintu bya coronavirus, nta kintu gishimishije nko kumva abaturage iyo bahawe ijambo bavuga ikibari ku mutima. Kandi urabona abayobozi n'abanyarwanda benshi bitwa ngo barize, usanga kenshi bafata rubanda rwa giseseka gutya, nk'abantu batagira ubwonko, nk'abantu batagira ubwenge, nk'abantu badatekereza. Nyamara bafite ibitekerezo byiza cyane,
kurusha ababayobora bafite gusesengura ibibazo ugasanga mbese n'ibisubizo bibarimo muri leta nzima ijyanye n'ibihe tugezemo n'ibintu bya demokarasi n'ibintu byo kubahiriza uburenganzira bwa buri wese ubundi ibisubizo by'ibibazo biba biri mu baturage. Birashimishije rero kumva bari abantu kimwe n'uko twumvise nabo muri kariya gace ka Banyahe cyane cyane ku kibazo cya coronavirus koko hajemo ikintu cyo kwigana. Muribuka ko n'ijambo rya mbere Perezida Kagame n'umuryango we bavuze kuri coronavirus bashaka kwereka abanyarwanda ko bifatanyije nabo n'ukuntu bakwirinda n'ibiki, babivuze mu ndimi z'amahanga, ntabwo babivuze mu kinyarwanda. Bishaka kuvuga ngo bashaka kwereka amahanga, ntabwo bashaka kwereka abanyarwanda. Ni nayo mpamvu rero nyine baniganye ibyemezo byose byafatiwe imahanga, ariko ibyo bikaba ari n'ibintu byagaragaye mu bihugu byose bya Afurika kubera nyine cya kibazo cy'ubukoroni bwo mu mutwe bwo mu bwonko. Nyamara usanga biriya byemezo bitari ngombwa utikuki, kubera ko abantu bose bagaragayeho ko bandujwe na kariya gakoko bose ni abanyamahanga cyangwa se n'abenegihugu babaga bavuye imahanga. Byari bihagije rero gufata abo bantu bakaba ari bo bashyira mu kato, n'abo bahuye bose bakabashyira mu kato, ubundi bakareka igihugu kigahumeka. Bashoboraga cyangwa se no gushyira mu kato imijyi barimo. Akenshi mu bihugu bya Afurika ni muri za kapitali, kubera ko niho indege zabo niho zaguye. Icyo gihe bashoboraga noneho gushyira mu kato kapitali yose, ariko ahasigaye hose mu gihugu abantu bagakomeza bagakora, bagakomeza bakagaburira igihugu. Siko byagenze rero haba mu Rwanda haba no mu bindi bihugu bya Afurika, kubera nyine cya kibazo cyo kwigana, cyo guhora bari inyuma y'abazungu bibwira ko ibyo abazungu batekereza ari byo byiza, ibintu nk'ibyo. Ubu butwari rero ku gutinyuka abanyarwanda batangiye n'ubundi bari bagufite, ariko nuko bari barimwe ijambo. Ubu rero ubwo batangiye kujya barifata, urumva nyine ko bavuga icyo batekereza, bavuga uko ibintu biri, kandi ugasanga ni ibintu bihabanye cyane n'ibyo leta ivuga. Leta yo iravuga ko ni iterambere, ibintu byose ni sawa, ni paradizo, ibintu nk'ibyo. Abaturage bo baravuga bati turashize, tumazwe n'inzara, turasenyerwa, ibintu nk'ibyo. Ibyo rero nibyo leta idakunda. Ntabwo leta ikunda ko abantu bavuga ukuri uko kumeze. Bivuga rero ko bizagera igihe koko nyine abanyarwanda bazavuga bati ibi turabihaze, ibi turabirambiwe, bakishakamo igisubizo, bagahirika ubutegetsi buriho. Nta kintu gishya kibaho mu mateka, amateka ahora yisubiramo buri gihe. Nuvuga ngo ni bya abanyarwanda bo babihinnye mu ijambo rito cyane, bavuga bati wirukankana umugabo kera ukamumara ubwoba. Urumva, ubu ntabwo abanyarwanda baragera ku ntuza ku nkengero ya precipice umuntu yayita y'imanga. Ndumva ariko umuntu yayita precipice mu kinyarwanda. Cyangwa se urwabayanga. Ntabwo baragera, baracyasunikwa, ariko ntabwo baragera neza kuri ya nkombe ya rwabayanga. Ariko umunsi bayigezeho rero ntabwo bazemera kuyigwamo. Aho rero niho bazahindukirana, ba bandi babasunika. Nk'uko byagiye bigenda ahandi hose,
abo babasunika bazagerageza kwirwanaho kwidefanda wenda barase ariko ntabwo bazarasa bose ntabwo bazica bose nk'uko twabibonye muri za Sudani nk'uko twabibonye muri za Tunisia nk'uko twabibonye hose ibintu tugiye no mu mateka ya kera cyane hashize imyaka 2000 turazi ukuntu nizo za Misiri turazi nyine ukuntu zaguye turazi ukuntu za Grèce zaguye turazi ukuntu Rome yaguye banyahe buriya nyigereranya mu mateka y'abafaransa n'akantu bita ngo le village gaulois le village kari akantu k'akadugudu kayobowe n'uwitwa Vercingetorix ni izina rikomeye cyane ako kadugudu karatsimbarara kanga ko abaromani bakaganza urumva ari akantu k'akadugudu gatoya cyane k'abantu nk'amajana ngahe gusa ako kadugudu kirukanye abaromani n'iwacu rero bitinde bihere uko byagenda kose niko bizagenda ubutegetsi ntibudahindura nyine imyifatire n'imikorere ngizera akaje umuntu avuga ku birebana n'iriya mibiri ivugwa yabonetse 30,000 birangoye kuba nagira icyo mbivugaho ariko jewe hari igitabo mfata nka Bibiliya ya Jenoside n'igitabo cya Ruzibiza wasoma kiriya gitabo cya Ruzibiza wenda yasangamo akarere aho iyo mibiri yaturutse yanamenya nuko byagenze ababishe ashobora kumenya wenda yamenya n'abari bo kuko ndakeka ko mu gitabo cya Ruzibiza yagerageje kubarura gutanga urutonde rwose rw'ahantu hagiye hicirwa abantu abagiye bajugunywa mu misarane abagiye bajugunywa mu nzobo ni ikintu gikomeye cyane kuba umuntu yahamya niba ari abahutu cyangwa ari abatutsi niba ari abatutsi gusa cyangwa ari abahutu gusa biragoye kujya kubarura abapfu no gushaka kumenya amoko yabo nibyo mu Gifaransa bita kori indecent uzi ukuntu umuntu yakita mu Kinyarwanda ku buryo nta kintu cy'urukozasoni cy'agahomamunwa rwose n'ubutindi ariko ikindi cyumvikana ni uko ibyo byose nko mu Rwanda abantu bakurikiye ibyahabaye interahamwe ukuntu zagiye zica ahantu interahamwe zagiye zihamba abantu abatutsi zicaga ni hake cyane kandi ntabwo mpamya ko interahamwe zigeze zihamba abatutsi zishe ngo zihambe abantu bagera mu 30,000 nta hantu na hamwe nzi byabaye mu Rwanda ntaho nzi rwose ndumva rero biriya mu by'ukuri ni byiza abantu bazabiheraho bakora ubushakashatsi bw'ibyabaye koko mu gushakisha ukuri bya bindi abantu bavuga bati dushake ukuri ku byabaye mu Rwanda ibi ngibi tuzabigarukaho mu buryo bwimbitse mu kiganiro tuzakora kuri uyu wa 4 itariki 9 Mata tukazaba turi kumwe na Dr Nkiko na Jonathan Musonera tuganira ku kwibuka nyine nibuka nanjye nibuka ubundi twari tugira umuhango wo kwibukira hamwe dukorera Buruseli mu Bubiligi tukajyayo tugahora duturutse imihanda yose kugira ngo twibuke abanyarwanda bishwe bazira ubwoko bwabo tukajya kubikira hamwe icyo kintu tuba tumaze imyaka tugikora kuva twashingisha
icyo kintu twaragikoze buri mwaka na mbere yaho mu miryango ya politiki twari turimo mbere y'uko dushyira imiryango hamwe tugashinga ishakwe Rwanda Freedom Movement twari twaragize amahirwe kugira ngo dukore uwo muhango wo kwibukira hamwe. Ni umuhango ukomeye cyane kuko twahuraga turi abahutu n'abatutsi tugahura tuvuye imihanda yose tugahura duturuke mu myumvire inatandukanye, imyumvire ya politiki y'u Rwanda itandukanye, ariko tukavuga tuti tujye kunamira abanyarwanda bishwe bazira ubwoko bwabo. Kubera ko uyu mwaka rero kubera iki cyorezo cya korona ntabwo uwo muhango wo kwibukira hamwe tuzawukora kubera izo ngorane, ahubwo tuzakora icyo kiganiro kizakorwa n'abayobozi b'umuryango ukuri Rwanda Truth Commission, aribo nyine Jonathan Musonera na Dr. Nkiko Nsengimana, kuri uyu wa kane. Ubwo ni saa 3 ku masaha y'u Burayi, saa 9 ku masaha ya za Washington DC, na saa 2 ku masaha yo mu Rwanda. Muri iki cyumweru kandi dufite n'ikindi kiganiro tuzakora ku wa gatandatu. Ku wa gatandatu ubwo ni tariki 11. Icyo kiganiro kikazakorwa na Dr. Theogene Rudasingwa asobanura ibyerekeye n'uriya mushinga wahombye witwa One Web. Ni ikintu u Rwanda rwashoyemo amafaranga, none uwo mushinga nawo urahombye. Baravuga ko bihombye kubera iki cyorezo cya korona, ariko mu by'ukuri n'abakurikira imitekerereze y'uwo mushinga, ukuntu imihangire yawo, bemeza ko hari inenge zikomeye cyane uwo mushinga wari ufite ku buryo utashoboraga gutera kabiri. Nagira ngo rero dukomeze kino kiganiro cyacu aho twavuga ku ihohoterwa ry'abatuye ba Nyahe. Nyine wagereranije na ka gasozi k'abantu bitwaga abagorwa bari baranze kuba ingaruzwa muheto za Roma, bagahangana mbese kugeza igihe bagumanye ubwisanzure bwabo bakikijwe n'abaroma nyine hirya no hino, ariko bahangana nabo ku buryo byagezeho banza na Cesar ubwe, ndavuga umwami nyine w'abami w'i Roma, nawe ubwe sinibuka icyo yavuze ku bijyanye n'abo bagorwa, avuga ati bariya abantu n'indashyikirwa. Twari tugeze ku bijyanye n'iyi mibiri 30,000 mu Rwanda bariho batangaza ko bavumbuye muri iyi minsi, bakaba barabigize mu by'ukuri barabigize nk'urumuri ruzakoreshwa muri uku kwibuka kw'inshuro 26 kwibuka jenoside yakorewe abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi. Nagira ngo tugane ku musozo w'iki kiganiro. Ndabona igihe twari twagennye kiro kidushirana. Nagira ngo Blaise nicyo ribera nguhe ijambo ryo gusoza, kino kiganiro. Urakoze. Ngarutse ku kantu gatoya navuga kuri iriya mibiri. Nubwo ntazi uko abicanyi batandukanye bahambaga abo bishe, ariko icyo nakwemeza nzi nabonye ni uko mode operatoire, sinzi ukuntu umuntu yakita mu Kinyarwanda, mu bwicanyi, uburyo bakoragamo ubwicanyi, uburyo ku mpande zombi bakoraga ubwicanyi. Nzi ko mu Nkotanyi niho bicaga abantu b'ikivunge gutyo, urumva, niho kubera ko batumizaga abantu mu nama bakabasesamo za grenade, bakabasesamo urusasu, bakabica, ugasanga nyine ni benshi cyane. Kandi ibyo bintu ni ibintu bakoraga aho bageze hose kuri twa centre, biriya bitaga centre de négoce, ahantu hose hari utuduka ku mirenge, ugasanga imirenge myinshi iranegeranye. Birumvikana ko
gushyika ku bihumbi 30 ntabwo ari ibintu bigoye cyane iyo umuntu azi nyine uburyo inkotanyi zakoreshaga. ariko nabyo nkunganiye aho ngaho mu Rwanda urebye kiriya gihe nka komine yabaga ituwe cyane, yabaga ifite nk'abaturage bari hasi y'ibihumbi 30. Komine yabaga ituwe cyane, ni ukuvuga mu by'ukuri ko si n'udusozi tungahe twegeranye, ahubwo byaba bivuga nk'amakomine angahe. Ibyo rero nanone yego iyo mibare ntabwo nzi niba barabaze ngo bavuge bati hano hari imibiri ibihumbi 30 koko yenda se bariho baracishiriza, ariko uko biri kose ni nko kuvuga ko ari komine yose yaba yarapfuye nyine, cyangwa nka komine ebyiri kugira ngo haboneke abantu bangana batyo. Naho iki kivunge n'interahamwe zarabikoze, kubera ko hari interahamwe zishe abantu muri za kiliziya mu nsengero, uretse ko mu nsengero ntabwo abantu ibihumbi nka 30 byakwirwamo, cyangwa se no muri za stade. Ubwo ndatekereza ngo za stade nka stade y'Umurambi ku Gikongoro bishe abantu benshi cyane, benshi bari bahahungiye. Ariko icyo nabonye ni uko aho interahamwe zishe abantu zikanabahamba ni hake cyane, ahubwo icyagaragaye ni uko ibyo guhamba abantu byagiye bikorwa nyuma. Okay. Ni inkuru ikomeye cyane. Kugira ngo rero tugane ku musozo w'ikiganiro, ndabona dusigaje nk'iminota nk'itanu tugasoza ikiganiro. Buriya ikintu twavuga umuntu yavuga asoza kuri kiriya kibazo cya Banyahe, birerekana nyine ko ari gahunda ya leta kuba ari abasirikare bari mu butumwa ku kiriya kintu cyasaga ari nko kwihaniza, ari nko kubabwira ati niba nyuma y'ibyo mukorewe mutibwirije, noneho ejo nizatingatinga zizaza zikabaterurana n'utwanyu twose tukajya kubajugunya. Ndumva bwari ubutumwa rwose bwo kwihaniza mbere yo gushyira mu bikorwa amabwiriza ya Perezida wa Repubulika, kubera ko ririya jambo yavuze yari amabwiriza yahaga. Ni ijambo rikomeye cyane, ntabwo ari ijambo ryo gufata umuntu ajenje, kuko byaragaragaye no mu bihe byashize ko yavuze amagambo imbere y'abanyamakuru cyangwa muri za mitingi, ariko ayo magambo akaza asa naho ari amabwiriza aha inzego z'umutekano, bugacya ayo mabwirizwa ashyirwa mu bikorwa, bugacya barasira abantu mu mihanda izuba riva, nk'uko yari yabivuze. Nuko ari ibintu umuntu aba atashatse n'ayo majwi yose ngo abiyumvishe abantu kugira ngo bibuke koko ko Perezida wa Repubulika ibyo yagiye abikora. Hari naho yavuze ati icyo mvuze ndagikora. Ni ukuvuga ko byatingatinga nk'uko abanyarwanda nabyo babyiteguye. Ko ari ibintu bishobora kuba rero no mu tundi duce natwo bafite mu migambi yabo, ko ari ibintu byagombye gukangura abaturage. Hari ibintu byinshi byabaye muri iyi minsi bigomba guhumura abaturage, byaba ari iyicwa rya Kizito, ryaba ari ifungwa rya Barafinda, kwaba ari kuriya nyine gusenyera abantu bigaragara ko ari ibintu byo kubahohotera, nta mpamvu igaragara koko yihutirwa ituma basenyerwa. Ibyo ni ibintu bigomba kugaragarira buri wese ko uyu munsi nibo, ejo nitwe, kuko ni ibintu bigendanye n'ibintu by'intuza by'umujinya by'ishyari
turabona dufite abayobozi bafite bayobora igihugu bashingiye kuri iyo ntekerezo y'umujinya y'ishyari yo kutifuza ko kanaka yazamuka. Nibyo byagaragariye ibibazo umuryango w'Abarwigara wagize, nibyo byagaragariye mu bibazo abacuruzi bose bari bakomeye mu Rwanda ubu bacupiye tutazi niyo baba, bamwe barabisha abandi barahunga abandi barabakinisha kubera gusa ibintu by'urwango by'ishyari by'umujinya kwijundika abantu bidashira. Urumva rero ibyo bintu nta mupaka bigira, nta muntu bihagarariraho. N'ikigaragara nuko no mu bantu bari mu bibyegera bya Kagame n'ingoma ye, abenshi abataramuhunze arabafunga, abandi arabica. Ni ukuvuga ngo nta mupaka bifite, nta muntu bigarukira. Bisobanura ko abanyarwanda rero baba abari muri babanyahaye, baba abandi abari mu tundi duce dukennye, baba bibwira ko bakize, ubundi umugambi wagombye kuba ubu ngubu umugambi umwe wo kuvuga ati reka twisunganye turebe uburyo twakwikiza ubu buyobozi butabereye igihugu cyacu, butabereye abanyarwanda. Urakoze cyane Blaise Nicyo Ribera muri iki kiganiro. Ihohoterwa ry'abatuye Banyahe ryaba rihishe umugambi ki wa leta? Muri iki kiganiro ndibutsa ko nyine mwiriburiro twari twavuze ko abatuye segiteri ya Banyahe mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali bamaze imyaka batotezwa barabuze gitabara. Tuvuga ko bakomeje kuririra mu matamatama, baratinye no gutaka ku mugaragaro, ariko ababatoteza banze kunamura icumu. Bamwe barameneshejwe mu byabo mu manyanga menshi, none bagezaho abashinzwe umutekano bafata abagore ku ngufu imbere y'abagabo babo n'abana babo, ndetse bakanabakubita bakanasahura ibintu. Twavuze ko ubwiganze bw'abagore mu butegetsi bwo mu Rwanda mu nteko n'ahandi ntabwo bwigeze, nta jwi na rimwe, nta n'umwe muri abo bagore bigeze agaragara ngo agire icyo avuga kuri aya marorerwa yakorewe abandi bategarugori, babikorewe kandi n'abantu bo mu ngabo z'u Rwanda. Minisiteri y'Ingabo yatangaje ko ngo yatunguwe, inemeza ko ngo yarangije gufata bamwe mu basirikare bagize uruhare muri iryo yicarubozo bakoreye abaturage. Ariko mu by'ukuri muri iri sesengura tugaragaje ko uruhare rwa leta muri ibi ngibi ari igikorwa cyakozwe kigambiriye kugira ngo abaturage ndetse babagize hahandi babumvisha yuko bagomba kuhava bagahunga bakagenda. Muri iki kiganiro twari kumwe na Blaise Nicyo Ribera, umwe mu bagize komite y'ishyaka, hamwe na Kibera Musango cy'umunyamabanga mukuru w'ishyaka ishaka u Rwanda Freedom Movement. Twanibukije kandi ko dufite ikiganiro cyo kunamira abishwe bazira ubwoko bwabo, abishwe muri jenoside yakorewe Abatutsi, ndetse n'abahutu bishwe n'ingabo za FPR Inkotanyi cyangwa se na FPR-DMI. Icyo kiganiro kizaba kuwa kane, kikazakorwa na Jonathan Musomera na Dr. Imana, abayobozi bakuru b'umuryango Ukuri Rwanda Freedom Movement. Dufite n'ikindi kiganiro kizatambuka kuwa gatandatu, kizakorwa na Dr. Roger Mudasimba ku kibazo cy'umushinga wahombye witwa ngo One Web, ukaba warahombye ariko umaze gutwara u Rwanda akayabo k'amafaranga atuwe. Ibyo nabyo tuzabiganiraho muri iki cyumweru. Nagira ngo nshimire rero abaduteze amatwi, nanashimira n'abandi bazumva kino kiganiro, nanabashishikariza kandi kugira ibitekerezo kugira ngo dushobore kujya buri gihe
dutera imbere niba hari aho twavuze ibintu bikeneye kuzuzwa batunganire noneho kugira ngo biri imbere. Nongeye gushimira rero umutumire twari kumwe muri iki kiganiro Blaise Bigera uri mu gihugu cy'Ubufaransa, mushimira ibitekerezo bikomeye cyane atugejejeho muri iki kiganiro. Muramuke aho bwije bwirirwe kandi aho bakiri ku manywa. Ikiganiro cyacu kigarukiye aha ngaha. Ugire ijoro ryiza.